Rema, Ryan Capasso, Chisachinganzo Chisigana. Mbegu musaza w'umuziranenge, mbegu musaza ukunda u Rwanda. N'umuyobozi mwiza. Igihe kinini twamazemo kibi turi mu icuraburindi tutazi ibyo dukora tubana no gufatanya tutazi ibyo ari byo kugira wirwa hanze ariko akaba atahe i Rwanda byaratwibutse maze aduha umuyobozi nyawe Paul Kagame ukunda abanyarwanda akatwifuriza iteka gutunga no gutura n'ababanye mu mahoro tuyoboka amashuri ubu turi intiti kurwara tukavuzwa bitaturuhije dutunga inka dukama amata bwa kirakira iterambere ngiryo isuku nayo ngiyo amahanga nayo arahurura aza kureba urwagasabo rutagira ibisambo nimuhaguruke maze impundu n'amakibi mvuge tumukomere amashyi kuko akwiriye amashyo tumuvugiriza impundu intwari mu bahungu ushyize imbere inyungu y'abanyarwanda bose uzirana na ruswa udashaka abaswa bitari kabanebwe ukunda umurimo dukunda umwijima ahubwo ukunda umucyo umuyobozi nyawe komeza umuheto n'umuvuduko mwinshi mu nzira y'amahoro abari mu icuraburindi nimukanguke iby'amacakubiri ibyo tubishyira inyuma guturana dutuje ibyo tubishyira imbere umuyobozi nyawe oye oye twese dushyigikire umuyobozi nyawe uri na macemwa hamwe akatugira bamwe ijambo ry'ubukombe rikazana ibikombe kubw'imirimo myiza ubu dufite ijambo mu Rwanda Burundi Kenya Tanzania ndetse na Uganda Sudan stop the war because we need the peace umuyobozi nyawe arenga n'imipaka akajya mu mahanga ashakisha amahoro ndetse n'iterambere mukuriye ingofero azahorana ijambo imyaka ingoma ijana na wundi mvuguretse Paul Kagame umuyobozi nyawe tubane mu mahoro n'iterambere nyaryo n'umuyobozi nyawe Umuyobozi nyawe oye oye twese dushyigikire umuyobozi nyawe uri na macemwa umuyobozi nyawe n'uwigaga ikura ingingo eshatu rimwe kubana neza kabiri gutera imbere gatatu justice umuyobozi nyawe ashyigikira ibyo akabikora uko abari bamuvuge amahanga mumenye ashyira ibyiza imbere imvugo niyo ngiro byose twabikesha FPR inkotanyi RPF inkotanyi yaharaniye ubumwe demokrasi n'amajyambere yo yamureze ikamutoza ukunda u Rwanda n'abanyarwanda bose no guharanira iterambere nyaryo ry'urwagasabo ubu Rwanda ruragendwa n'amahoro n'umutekano wose byose tubikesha ubuyobozi bwiza n'umuyobozi nyawe Paul Kagame tuzahorana iteka imyaka ingoma ijana abasaza abakecuru abasore n'inkumi twese turagushyigikiye uzahorana ijabo natwe tuzahora twigira twiyubaka tunihesha agaciro nk'abanyarwanda kubw'urukundo tweretse n'uburyo wubatsemo imitima y'abanyarwanda ukadutoza urukundo no gukundana nta vangura mu banyarwanda natwe ntituzagutenguha amahoro kuri wowe n'umuryango wawe wose ndetse n'abanyarwanda muri rusange insha Allah tuzahorana iteka nta wundi mvuga uretse Paul Kagame umuyobozi nyawe udahwema iteka kudushishikariza kwiteza imbere kwihangira imirimo mu rubyiruko akadufasha muri byinshi imvugo niyo ngiro imyidagaduro muziki tuwumene twivugira duti umuyobozi nyawe umuyobozi nyawe Paul Kagame umuyobozi nyawe umuyobozi nyawe Paul Kagame